Nshuti muvandimwe uduteze amatwi, nongeye kugusuhuza mu izina rya Yesu. Nagira ngo nkubwire rero yuko Yesu adukunda twese, aragukunda nanjye arankunda, nubwo hari igihe tuba twaramuhemukiye, yewe wenda tubizi cyangwa se tutanabizi ko turi kumuhemukira, tukamukorera ibyaha, ariko Yesu aradukunda. Aratubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Iyi si ndabizi yuko irimo byinshi bikomeye, irimo ibibazo bitandukanye, ariko Yesu aradukunda kandi Yesu arifuza kuzatuvana muri ibi bibazo, arifuza kuzatujyana mu bwami bwiza, ubwami butarimo ibyago, ubwami butarimo urupfu, ubwami burimo amahoro. Ubwo bwami rero arifuza kubwimika mu mitima yacu, maze akazadutwara tukajya kwibera muri ubwo bwami buzira ibyo ngibyo. Ubushize twaraganiriye amagambo meza, twiganye insanganyamatsiko ivuga ngo ibyiringiro byahishuwe. N'ubu kandi nibyo tugiye gukomeza, ni insanganyamatsiko ndende igaragaza ibyiringiro twahishuriwe. Twabonye ibintu bitangaje tuziga, twabonye yuko igitabo cy'ibyahishuwe ari igitabo cyiza, ari igitabo kirimo umugisha, ari igitabo kiryoshye kandi ari igitabo gisobanuka. Twasomye amagambo avuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba. Ni ibyahishuwe na Yesu Kristo, Yesu wa wundi udukunda, Yesu wa wundi wadupfiriye, kandi ngo ni Imana yabimuhaye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba. Ubu rero hari ibikwiye kubaho vuba. Ibi rero nibyo mpamvu nanjye ndi kugira vuba, kugira ngo mbikubwire maze ubyitegure, maze ubwo Yesu agiye kugaruka ngo dore arazana n'ibicu, ngo kandi amaso yose azamubona. Ariko ikibabaje ngo n'abamucumise bazamuborogera ngo nanone amena. Icyampa ntituzahagararane n'abandi bamukubise amacumu bakamucumita amacumu mu rubavu, ahubwo tukazavuga ngo ng'Imana yacu twategerezaga. Umunsi rero tugiye gukomeza twiga ingingo ikomeye, ibyiringiro byahishuwe. Ingingo ivuga ngo mbese intambara yaturutse he? Mbese intambara yaturutse he? Inkomoko y'ikibi. Ubu tugiye kureba ahantu ikibi cyaturutse. Wenda ushobora kuba utarabashije kureba documentary cyangwa icyegeranyo twakoze, ariko ndakurarika kugira ngo noneho ube hafi, maze turebe ikibi cyaturutse he, kubera iki dufite imibabaro, maze turusheho gusobanukirwa n'uburyo Imana yaduhishuriye ibyiringiro. Reka dusenga Imana mbere yuko tujya mbere. Data mwiza, Mana ikomeye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uradukunda, waraturemye, nyamara twaracumuye, waraducunguye, utugira abawe, waratwigishije, uratuyobora. None muri aka kanya tugiye kwiga ijambo ryawe, turagusabye ngo tuyobore, twuzuze ubugwaneza n'urukundo, mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko nari ndi kukubwira, tugiye kureba inkomoko y'ikibi. Iyo turi gusoma Bibiliya tubona amagambo avuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, ngo isi yari itagira ishusho, yariho ubusabusa, ngo umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Biratangaje. Maze ngo Imana ikora ikintu cyitwa kurema, irema umuntu, irema ibintu byose, maze imushyira mu isi. Dusoma mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cyaho cya mbere amagambo akomeye avuga ngo ku murongo wa 26 ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana yaremye umuntu ngo abe umutware, ategeka ibintu byose. Maze ku murongo wa 27 Imana nk'uko igambirira kandi igasohoza, niyo mpamvu ikigambiriye n'ubu ngubu izagisohoza, kandi igambiriye kugukiza, nanjye igambiriye kunkiza. Maze uko rero agambiriye ngo tureme umuntu, irongera iravuga ngo ku murongo wa 24 ngo Imana irema umuntu afite ishusho y'Imana, niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana rero iratangaje. Imana yafashe gahunda yo kurema umuntu, ikarema umuntu mwiza, ikarema umuntu uyikunda, ikarema umuntu uyihimbaza, ikarema umuntu utarwara, umuntu udapfa, umuntu unezerewe.
maze kandi ngo igihe Imana yajyaga gukora ibi, wakwibaza ngo kuki yavuze ngo kuki itavuze ngo ndeme umuntu, hagakoreshwa ijambo rigaragaza ubwinshi. Wakwibaza se ngo Imana hari abo yari iri kugisha inama? Ndagira ngo nkwibutse ko mu gitabo cyangwa mu butumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere, tubona amagambo avuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi ijambo yaharanye n'Imana, kandi ijambo yari Imana. Ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Birumvikana rero ko Imana Data wa twese igihe yari igiye kurema, yari iri kumwe n'umwana wayo Yesu Kristo, maze iramubwira ngo tureme umuntu. Ariko ntabwo bari abo gusa, oya, ahubwo iyo dusomye mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 2, tubona amagambo avuga ngo umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Umwuka w'Imana rero cyangwa umwuka wera nawe yabaga ahari, kandi arimo arakora kuko nawe ni Imana. Maze baravuga ngo tureme umuntu mu bufatanye bwera, mu butatu bwera, Imana Data, Imana Mwana n'Umwuka Wera barafatanya, maze baravuga ngo reka tureme umuntu. Maze rwose baranamurema ngo afite ishusho y'Imana. Bisobanuye rero ko umuntu yari anezerewe kubera yuko yari yararemwe n'Imana, kandi Imana yari inezerewe. Mu Itangiriro igice cya 2, maze Imana irangije imirimo yayo yakoze, iraruhuka, iranezerwa, inezeranywa n'uwo muntu yari yaremye, imuha urwibutso rwo kurema. Ibi wenda tuzagira igihe cyo kubyigaho, mbabajwe nuko hari benshi batagishaka kubyumva, ariko Imana ishimwe yuko yari yaremye umuntu umeze nkayo, kandi Imana iraruhuka. Mbese wari uzi ko Imana iruhuka? Natwe iraturarika ngo turuhuke kugira ngo turuhukanye nayo. Maze mu gice cya 2 ku murongo wa 7 tubwirwa ukuntu byakozwe kugira ngo Imana ireme umuntu aba asa n'Imana, aba ameze nk'Imana. Turabwirwa ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekere mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Bivuze ngo kugira ngo umuntu yuzure, kugira ngo umuntu abeho, birasaba ko haba hari umukungugu. Uyu nguyu ubona njyewe, uyu nguyu ugenda ufite umubiri, ni umukungugu. Hari wenda hari igihe ujya wumva hari urwego ugezeho, kumva Imana ntiwanayivugisha, ukumva ntiwanayemera, ukavuga ngo ngenda komeye, ariko ndagira ngo nkwibutse ko waremwe mu mukungugu. Ariko hari ibindi byiringiro, ngo maze imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Uribuka yuko nakubwiye ko Umwuka Wera nawe ari Imana? Kugira ngo umuntu yuzure, kugira ngo umuntu abe ashyitse, Imana yamushyizemo Umwuka Wera. Ubumana bwayo nibwo bwagombaga gutuma umuntu abaho, kabasha kuyumvira. Maze kandi iyo dusomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 14, tuhabona andi magambo akomeye avuga ngo Yesu Kristo niwe muremyi wa byose, maze bakatubwira ngo niwe Yesu Kristo ngo niwe waremye, kandi bakatubwira ngo ni nawe shusho y'Imana itaboneka, ngo niwe mfura mu byaremwe byose. Rero Yesu Kristo ni ishusho y'Imana. Igihe Imana ivuze ngo tureme umuntu agira ishusho yacu se natwe, byari bisobanuye ko Imana yaremye umuntu ariko ikamutuzamo Yesu muri we. Imana yafashe Kristo umwana wayo imutuza mu muntu, maze uwo muntu wari utuwemo n'Imana, uwo muntu wari uri mu mwuka w'Imana, ariwe watumye nyine aba umuntu ukomeye, umuntu w'Imana, aba umuntu ushyitse, aba umuntu wuzuye. Ahari wenda uri kwibuka muri Bibiliya ahandi twasomye kugira ngo Yesu avukire mu isi, ko nabwo byakozwe n'umwuka w'Imana. Ngo Umwuka Wera dore uzasama inda, Umwuka Wera azakuzaho. Umwuka Wera rero niwe ugira uruhare kugira ngo Yesu agere mu muntu, kuko ni nawe wagize uruhare kugira ngo agere mu nda ya Mariya, ni nawe ugira uruhare kugira ngo Yesu agere mu muntu. Maze Umwuka Wera iyo ahari, kubera ko ari Imana, atuma Yesu agera muri nge, maze Yesu yamara kutugeramo akaba ari ishusho y'Imana. Ubwo nibwo buryo twari twaremwe. Maze uwo muntu wari umeze gutyo, mu Itangiriro igice cyaho cya 2, iramufata imujyana mu ngobyi, mu murima mwiza, umurima wari urimo buri kimwe cyose. Yari yemerewe kurya igihe cyose uko abishaka, Imana yari yabimutegetse.
ndamubwira ngo utegetswe kurya uko ushaka ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Hari n'ahandi tuzabyiga tureba abantu Imana yemereye kugira ibyo bakora ikababwira ko babikora uko bashatse, ariko muri aka kanya ndi kukwereka uko byari bimeze mu itangiriro, nawe ubasha kubisoma. Maze kandi uwo muntu Imana iramubwira ati nubwo nkwemereye ibi byose, ariko hari icyitonderwa. Hariya hari igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Igihe cyose utazagikoraho uzaguma uzi ibyiza, uzaguma ubayeho neza, ariko kubera yuko hari akaga kavutse, hari ikibi cyavutse, nyabuna uzakirinde, ntuzacyegere kitazakugwa nabi, kuko umunsi wakigiyeho icyo kibi kizakwica. Icyo giti rero ntuzagikoreho kugira ngo utazapfa. Birababaje. Mu gice cya 3 maze haza inzoka ngo yihinduye neza, ngo isa neza, maze yegera umugore iramubwira iti ni ukuri ko Uwiteka Imana yarababwiye ngo ntimuzagire igiti na kimwe muryaho. Maze umuntu ajya guterana amagambo n'inzoka, kandi Imana yari yaramubwiye ko atazajya kwegera icyo giti. Arangije aracyegera, yishyira mu kaga, atangira gusobanura. Maze birangira yitegereje inzoka, abona irarya amatunda yo kuri cya giti, abona nta kibaye. Maze yumva inzoka iri kuvuga, kandi Imana yari yarahaye ubudahangarwa abantu ngo bajye bavuga, ntabwo yari yarahaye ubudahangarwa inzoka ngo zijye zivuga. Impamvu iriya nzoka yavugaga ni uko yari irimo umushukanyi, ariko ntabwo yabimenye. Yahise yibwira ko cya giti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi aricyo cyateye uwo muntu iyo nzoka kuvuga. Maze yumva rwose yifuje kurya kuri izo mbuto, aravuga ati kubera ko iyi nzoka yaziriyeho ntigire ikiba, ahubwo ikabikuganira nanjye nziriyeho ntacyo naba. Maze iyo nzoka imuha kuri izo mbuto, ahasoromaho ararya. Amaze kurya agira ngo agize ubwenge, yumva nta n'icyo abaye. Nawe hari igihe ujya uvuga ngo ko nabikoze se nabaye iki? Nyamara hari igihe uvuga ngo ko nabikoze nabaye iki, ubiterwa n'uko wakibaye. Urasuzume, utaba ufite icyo wabaye, maze ukaba uri kuvuga ngo nabaye iki. Maze aho n'umugabo we bamaze kuzirya, mbega ukuntu bibabaje, mbega ukuntu bitangaje. Ntabwo bari bazi ko ikiba ari urupfu, kandi Imana yarababwiye ngo no gupfa muzapfa. Inzoka irababwira ngo ntimuzapfa. Ubu hari inyigisho nyinshi zibwira abantu yuko iyo umuntu apfuye biba bitarangiye, ko hari ukundi bigenda. Uwo ni Satani, wa wundi wa kera ukigaruka, ukiri kubwira abantu ngo ntago bapfa. Urapfa kubera yuko Imana iyo yavuze ngo ku munsi wakiriyeho no gupfa uzapfa, umunsi bakiririyeho niwo bapfiriyeho. Biratangaje. Umunsi bakiririyeho ni nawo bapfiriyeho. Wakwibaza uburyo bapfuyemo. Bari bafite ishusho y'Imana, kandi ishusho y'Imana tubona ko yari Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo nyine nk'Imana ntabwo yagombaga kuguma gutura mu muntu upfa, kuko Imana ntabwo ipfa. Igihe rero umuntu yari amaze kuvibwamo na Yesu, yari amaze kuvibwamo n'ishusho y'Imana, byari bibabaje kandi biteye agahinda. Uzi ukuntu byari biteye agahinda? Ikintu cyabiteye nta kindi, ni uko Yesu igihe yagendaga, umuntu yatakaje ubudahangarwa bwo gufata ibyemezo bikomeye, maze atangira kwivuruguta, atangira kunga ubumwe na Satani, atangira kuba ari uwo kuzarimbuka. Nubwo atarapfuye ako kanya, ariko yari azi ko azapfa. Ese byagenze bite kugira ngo icyo giti kiboneke? Byagenze bite kugira ngo Imana yari yarateganyije kurema umuntu ameze neza abashe kugushwa? Ndagusubiza inyuma gato cyane. Mbere gato hari icyabaye, hari ibyabaye mu ijuru. Byagenze gute? Mu ijuru Imana yari iriyo kandi ifite icyubahiro giheranije, kandi abamarayika bose barayihimbazaga. Muri Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 dusoma amagambo avuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Imana rero yicaraga ku ntebe, intebe iri hejuru cyane, kubera yuko yitwaga isumba byose. Kandi murabizi ko n'ubu natwe Imana yacu tuyita isumba byose. Mbese urabyibuka ko Imana tuyita isumba byose? Maze ikintu gitangaje, ngo umunsi umwe mu ijuru habaye intambara itewe n'iyo ntebe. N'ubu mu isi habamo intambara, buri wese aba yifuza yuko umwe ava ku ntebe akayicaraho.
maze turasoma ngo mu Byahishuwe igice cya 17, mu Byahishuwe igice cyaho cya 12 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9 haranditse ngo mu ijuru haba intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka, ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha. Mu ijuru habaye intambara yari ikomeye. Satani cyangwa se Lusiferi ariwe waje kwitwa ngo ni umwanzi, ariyo ya nzoka ya kera. Byagenze bite? Satani cyangwa Lusiferi yitegereje Imana isumba byose, ireba ukuntu bayihimbaza, ireba Yesu ukuntu aba ari hamwe nayo, kubera yuko Yesu nawe yari umuremyi, maze yumva nawe yifuje kubaho Yesu ari. Maze kandi ubu hari n'abanyeshyari, nyamara nawe niba ugira ishyari nangira ngo nkubwire ko ari ribi. Satani yagiriye ishyari Yesu, yifuza kubaho ari, maze ngo aribwira ngo nanjye nzazamuka njye kuri iriya ntebe hejuru. Muri Yesaya igice cya 14 ku murongo wa 13 tuhabona amagambo avuga ngo aribwira guti nzazamuka njye mu ijuru, muzibe intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzaba nk'isumba byose. Lusiferi yifuje kuba nk'isumba byose. Ibi nibyo byateje intambara, kuko yashakaga rwose kuvanaho ubutegetsi bw'Imana, agaragaza ko amategeko yayo ari mabi, ko atumvirwa, ko atashoboka no kumvirwa, ko Imana ishaka kwishyira hejuru wikamwigizayo. Nyamara Imana nta kitari yaramukoreye. Reba nawe, niwe wari mukuru w'abamarayika. Tekereza, kubera icyo atibutse ko asumba abandi bamarayika, kuki se atatekereje ngo ngewe uko nteje akaduruvayo abandi bamarayika nabo nibateze akaduruvayo bagashaka kumpirika? Kubera ko yari afite kwikunda muri we, ntabwo yigeze abitekereza. Nawe hari wenda ujya ubitekereza ukumva uri kwikunda, ukumva wavana abandi mu byabo, nyamara ujya utekereza ngo ese mbavanyemo nanjye abari inyuma yanjye bagashaka kunkuramo byagenda gute? Ibyo rero kuko atabyibutse byatumye atera intambara, maze amaze gutera intambara birumvikana ko atagombaga kunesha umuremyi, kubera yuko Imana niyo yari yaramuremye ngo ntibanesha, kandi mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Ubu Satani n'abamarayika be ntibashobora gusubira mu ijuru, ntabwo byashoboka, kubera yuko baraciwe, ntabwo bagifite umwanya. Mu ijuru habaye abantu batunganye, ni nayo mpamvu abantu bavuga ngo bazajya mu ijuru bikorera ibyaha, ntabwo byashoboka. Niba Imana yarirukanye Lusiferi wari umukerubi utwikira, nk'uko dushobora kubisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ahantu tubona rwose atubwira ko ngo yari atunganye bihebuje. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 28 umurongo wa 12 handitse ngo mvuka umwami Uwiteka avuga ngo ari intungane rwose, wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje. Lusiferi ngo yari atunganye, yari yuzuye ubwenge n'ubwiza bihebuje, ngo wari warasigiriwe kugira ngo umukerubi utwikira. Yarabaga hafi y'Imana, yari icyegera, ariko ntabwo byamunyuze. Birababaje cyane. Maze ngo kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Uwiteka yari yarashyizeho Lusiferi kugira ngo abe ku musozi w'Imana, handi yifuzaga gutura, n'ubundi Imana yari yaramutujeyo. Birababaje kandi biratangaje, aho Imana yamutuje ntiyahashimye, nibyo byateje ibyo bibazo. Mbese byagenze bite? Muri Ezekiyeli igice cya 28 tubwirwa ko atari Imana yateje ako kaga, ngo ahubwo ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru, kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Ngo yari mwiza cyane, yari afite ubwenge bwinshi, maze yumva ubwo bwenge bwatuma aba nk'Imana, butuma rwose azamuka yumva nkaba nk'Imana. Nyamara si uko byagenze. Ibi rero byatangiriye mu ijuru kugeza igihe ateje intambara kubera ubwenge bwe n'ubwiza bwe, bigatuma yishyira hejuru. Ni nabyo byagarutse mu isi, maze abantu nabo abashuka yuko bari bugire ubwenge bwinshi maze bakazamuka. Nyamara ntabwo bazamutse, ahubwo nk'uko nawe yamanutse. Turi kugana ku musozo, umusozo ugaragaza ahantu intambara yakomotse, ahantu ikibi cyakomotse. Barabitubwira muri Yesaya 14, aho batubwira ngo wanyenyeri yo mu ruturuturu, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa. Mwana w'umuseke wavugaga nta wundi ni Sekibi, ngo yaribwiraga ati nzazamuka njye mu ijuru, nkuzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi. Neza hamwe Uwiteka yicaraga niwe yashakaga kwicara. Nyamara wumve bitangaje, wumve uko byagenze. Kubera ko Imana ari urukundo, ntabwo Imana yahereye yuko imurimbura, ariko kandi yaravuze ngo kuko wagereranije umutima wawe n'umutima w'Imana,
kandi umuntu nawe nibyo byamubayeho. Satani yaramubwiye ngo gupfa ntuzapfa, ahubwo ngo Imana yari izi ko umunsi mwakiriyeho muzaba nk'Imana, kuko yari azi ko byamukozeho akageranya umutima we n'uw'Imana akarimbuka, akaba ategereje kuzarimbuka agacibwa mu ijuru. Yifuje gushuka abantu abereka ko nabo bagiranye umutima wabo n'uw'Imana kugira ngo nabo bazarimbuke. Ariko Imana ishimwe ko yaduteguriye ibyiringiro. Ibi byiringiro byahishuwe, ndakurarika kugira ngo ube hafi, kugira ngo ubwo turi kwigira imbere tuzabisobanukirwe. Yesu aradukunda, ube hafi kandi ntujye kure, maze tuzabikurikirane mu izina rya Yesu. Amen.